صورها ما تتكش التليفون وانا ما تتكش التليفون طبعا انا نايف كوريه ايه يا سويفه ما تقول faranga duke ya nawe urabona amatike ya buri munsi nshaka nyine ni ibibazo cyane ahubwo nashaka nyine umuntu faranga dore nta nitike faranga se kaba hari umva nicyo kintu ukundira cyane ndagukunda mwana urakoze cyane shiru mayi na telefone cyane ngara kanje mu kazi nawe se kagiye mu twasezeranye mu kejo afa ni uri umwana mubi telefone yanjye yari yampfa tekereza kuva mu gitondo natwaravuga urambwira ngo ndahari saa sita turavugana urambwira ngo urahari nimugoranda rwamagara telefone yawe iva cheri telefone yari yanzimanye basi niba ugira ngo ndakubeshyura uri kubona indi yari yayindi atekereza ibintu wankore baze kwisanga n'ingenge nyine udafite umukunzi mu buri mbere ngo basi mbabara ntabwo nzi ko bibi warambabaje atekereza kugira ngo ngenge stage ngenge urumva ambwira ati byina sinyeza fani yasigaye ndakora cyane kuri mbabara basi nyine numva naragutegereje ariko ntacyo wabashije kubacishirizaho gakeye bya gatanu no turayifikire yego kubeshe n'undi umva nsanze n'abo tuzajyana we no no ibintu byabukore bikuma pa ngenda no byarambabaje ariko nyine basi mbabara ariko ubutaha tuzajya tujyana mbese usi nkubwiye impamvu amakuru ni meza umeze sa umeze neza nari none se ubyiye arenge kuri mu tipe nyine ejo twa twapanze ngo turajya muri studio nyine kubera za gahunda ni ahubwo ubanza niko nanjye mfite umusaza nshaka gushyira indirimbo muri studio yego nshaka leta se basi wambabariye nari none se ejo bundi kwa gatanu dufite indi irenze none noneho tuzaba turi kumwe nzaza uri noneho ntabwo uzambeshya nshari ntabwo nzakubeshya nsi ikibazo cyabaye fone kandi ntabwo nari nzi ko ntaguhamagaye ntawe urabizi uhora ugenda sinakubona ubwo nyine reka tubipange kuwa gatanu nzakwibutsa kuwa kane ubundi nimugoroba uzanshiho nari bari kuwa gatanu umunsi wose tubipange sawa nari nari njye hari imbere sawa igitekerezo gikomeye kabisa ngira ngo rwose munanshyigikire aha ni ibintu by'ubusibateri rwose tubimazemo iminsi kabisa ngira numvaga ari cyo gihe kugira ngo umuntu arebe n'ukuntu yabajugunya n'ibifunguza n'iki byose muri iyi minsi mfite umukobwa turi kubyumva kimwe kabisa reba mwiza nanjye muranzi nanjye nagiyeho ndemera kabisa ku buryo numva n'umutima wanjye wose waramwihebeye amahirwe rero nagize ewana nawe arankunda kabisa twaba twarapanze nyine urabona gituma umuntu aba agiye ayifite n'iki turabihuza neza dusanga ngewe nshobora no kumushyira mu rugo niyo mpamvu nabahamagaye nk'abajyama banjye ewana nagira ngo mukigikire kabisa ndebe ko nanjye nabasigira ibyo bifunguzo tayari ariko se nicyo nabahamagariye kabisa kugira ngo munshyigikire tayari ko se sugira
kwicute yanje twarabane guzi amafaranga ufite hachi izi ntebe n'ututubati uwo mukobwa azaza duheke si ubu ngubu nicyo nabahamagariye ma ese si yo mpamvu nyine nabahamagaye nk'abantu tuziranye akandira gusa ubwo ngubwo ibyo ngibyo bihuriye n'ibyo tukaba turimo turavuga ma niba umukunda koko bisoze kabisa twari kumwe tukurambuye mu rugo wowe uravuga neza ma ni fresh muzaza reka nawe uri kubwira amafaranga ngo umuntu yashinga ngo nta amafaranga ngo ngo tubatinga intebe ngo nibyo azarya n'iki iki gitekerezo wagize ni ikintu njye ntaragikunda iki gitekerezo ni nyamibwa ni nyamibwa n'iki cya mbere cy'abavandimwe babeho ni ugushyigikira njye ndagushyigikira ni igitekerezo niba hari n'ikintu ukeneye mfite uzakenyeka nzakikuha kabisa rwose umva bro ya arakubeshya mama nazana umukuta se n'ubugenzi mane wibubuka umva ngiye ngurugero mane nkanjye nyine mfite bebi ndamuhamagara igihe mushakiye akaza ashaka anahirwa umugoroba agataha urya kwisiteresereza n'umugore ejo bundi mukore divorce y'ibiki uhesha wowe ry'ubuzima mane kugeza ryari se mane ubwo buzima nese urakomeza kumwiteza reka mane nzi abantu benshi bagenda babana bagatandukana ibyo ngibyo bizarangira ryari ryo kuzana abakobwa bagahita kugira uti mane hanze habira akazi ntacyo nicyo mubwiyeto cyewe ubwanjye njyewe mfite amafaranga menshi ku buryo nshobora kuva aha ngaha nkagenda umukobwa wese mwena yanyarama mfite amafaranga gute se mfite amafaranga nuko utazi amaninja yanze aho nibyo mane urumva ubu tuvugana ari mu nzira ze amaze no kunyohereza n'akamesaje mu kanya rwose murabona ageze aha ngaha kanya arabahageze oya mani bivuga ngo urukurebe ndabyizeye ngewe oya ntabwo ibyo mbabwira ni seriye ntabwo ngewe nabahamagaye barajya mu mani karibu karibu sheri ahubwo se bro kwatubwira ngo sheri wawe ngo niwe ugiye kuza nkaba mbona haje wayi amani mwasaze ntabwo usanga none se ndi kubabwira cyane n'imigozi zinguze dore rero ibyo nababwiraga ngo uyu w'umutima wanjye wihebeye n'isheri wanjye n'ikimenyimenyi ya telefone afite n'injye wayimuguriye se bebi ya telefone umujama ayikuguriye mureke mbabwize ukuri rwose ko muranga mwese ndabakunda mwese ndabakunda pe nsori gato sari yesu musaza fresh bro yego mane ejo nibwo nzajya studio tu nzakubwira kabisa nzakubwira hari narindi reka turaza kuvugana umusaza boa ngaho tumubwire mbe nimukora ndi kubabwira mwese ko murahanganda bakunda sheri ndagukunda kabisa babwire njyewe nsanzwe mbizi uzi gutereta rwose urananryoshya ryoshya muto rwose nibyo ariko nyine nawe urabyumva ikibazo gihari sheri ni amafaranga ufite kandi nyine muri ino minsi namwe urabyumva ntabwo wakunda umuntu se wakunda urukundo gusa nuretse umuntu yarurya nta n'amafaranga ahoze mbikubwira ariko ndagukunda nawe ufite amafaranga yego ratashe ufite amafaranga ariko ndayafite rwose menshi benshi rwose icyo nshaka cyose urakima ariko nyine nawe ikibazo cyawe ni kimwe rwose uri careless infection ntabwo uzi guteta rwose ubu urumva amafaranga ni ukuzana amafaranga tukayarya gusa nta bindi kandi burya iyo umuntu afite amafaranga nawe urabizi mu buzima ugomba no kugira ibyishimo uwaguha amafaranga yonyine akakuba ibyishimo byakumarira iki mwese ibyishimo hari igihe ntabigongeho nyine nawe ndagukunda
ndagukunda peka nawe urabizi kuko uri umustari n'icyo nacyo kintu umukundira kuko cyo kwasohokana ahantu rwose hasa neza ukanjyana ahantu hose ariko nawe nibyo byo dutahira kugira ngo mu ma studio kugira ngo kuri stage ibi bikimwe n'usubwo bavuye byo koko biba bihagije mu buzima bw'umuntu akenera n'asiyo tujyanye mu karabo ufite iyo tujyanye mu boate sukarara yo ukoresha amafaranga yanjye yo nabara amafaranga n'uko amafaranga ni duke n'uzo rana amafaranga eh n'utwo kurya nyine n'ufite amafaranga nka yuriya rwose nawe kandi n'ukuzi no gutereta nuko nsohokana gusa uri gunzereza ahantu hose byose nibyo neza sheri watuboye ukababwira ko hari igihe dukundana byanyura sheri nawe ndagukunda waransobanuriraga mu bintu bya siyansi mu bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi ariko nyine nawe nta mafaranga ufite nta n'urukundo ufite nyine uri inshuti yanjye nyine gusa tu aha ubwo bose barangiye ubu wanjye sasa Sheri uri umuturanyi wanjye yego urandwanirira kandi ushobora kumuraho hasi kugira ibyumba byanjye ariko nyine nawe urabyumva nibyo byo gusa ntabwo bihagije nyine umufata nk'inshuti pe ntabwo bihagije se nta mafaranga ufite babe bizi ko nzagukorera indirimbo kubwo iki gihe rwose bamana masoka anga hamvuye nawe ibyazanye ibibazo byaba ibibazo hanga basoka bagereze kandi ibibazo nzakimusaba yendi kumva ibintu biriya nabisekeje nari mu mwe mucite se ngiye nifite ikibazo mucicike twumvikane ngiye bazo uyu mukobwa nani se nako nari mu ndenge ukwiteshe ngo abaye umukobwa naze ubundi wadusobanuriye ukatubwira umuntu ukunda muri twese koma nabyo yakomeje kuburujije ngo uyu ngicaka ku muntu wanya uyumvamo Ujye gutengu twana bana. Ariko se uravuga gusobanure baby ko ari wangiye buri giye ko gusobanure. Ushaje mu ndi wako nagwe ngo cicike mahani washize akavuga. Jamanda. Kwa ari ufite ijambo. Uva mureke mbasobanure mwe mureke gupfa n'ubusa. Mwese uko murahangana bakunda. Kuko buri wese afite icyo nkeneye. Kuhogera ngo mbasobanure umuntu akire kandi niba hari umusore umwe wiyaminira muri mwe. Wumva ko buri kimwe cyose navuze yakimurira cyangwa se akakimwe. Ufite amafaranga niwe wa mbere. Nonese je gahunda dufitanye nabo urukundo mbamane ndavuze ngo mbanze mureke basobanurire mwumve ibyo mugomba kumenya mane mbanze dusubire muhitemo have mu muntu umwe hano wumva ufite ibyo byose ufite amafaranga ufite urukundo umuhanzi nyine uzaje unyitaho muri buri kimwe cyose nyinera mu buzima bwanjye wumva byuje cyangwa yabinkorera rwose niyo ndi guhitemo kuko nange aho ngo mwaba mundenganije kwenye nagasuzugura mudavuze musohoka hangama si wagenje gakeye si wanje hangama niba ari wowe ndavuze ngo musohoka hangama ase urasohora abantu ari ikibazo kigakemuka murasohoka cyangwa ntabwo musohoka usohoka ikibazo kigakemuka nge ndavuze ngo musohoka hangama batera mwako gusa